Reka anongere ngo ikaze mukunzi wa Davis Entertainment nkubwira ngo komeza ugira ibihe byiza aho waba uherereye hose haba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Turagarutse n'amakuru yacu n'amakuru y'imyidagaduro tugenda tubagezaho buri uko bukeye nuko bwije tugira ngo turebe uko bihagaze muri iyi si y'imyidagaduro. Mu makuru y'uyu munsi rero ndaza kubwira ko atari ubwa mbere atari n'ubwa kabiri Bruce Melodie yongeye gukora mu jisho mugenzi we Debeni atangaza ko yemeranya n'abavuga ko ari kubyina avamo mu kibuga cy'umuziki kandi ko bahuriye muri Rwanda Day aramuhobera yumva adashaka kumurekura. Muri amakuru kandi ndaza kubwira ko Bruce Melodie yatangaje ko nta mafaranga bazapfa batunze abahanzi bagikoresha urumogi cyane. Ukaburaza kumenya rero impamvu uyu itahi wacu Bruce yatangaje aya magambo. Ni mu gihe kandi umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Israel Mbonyi ufatwa nka nimero ya mbere muri iki gihe yashyize hanze ahagaragara amashusho y'indirimbo ye yise Sikiriza mbere yuko ajya gukorera ibitaramo bibiri mu gihugu cya Uganda. Amakuru arambuye rero ni mu kanya gato cyane. Reka amakuru yacu tuyahere kuri iyi nkuru ya Bruce Melodie avuga ngo si ubwa mbere si n'ubwa kabiri amukoze mu jisho. Mu bihe bitandukanye rero Bruce Melodie yumvikana nenga mu ruhame Debeni azamura ijwi rye amuvuga nk'umuhanzi badahanganiye intebe y'umuhanzi ukomeye kandi akamugaragaza nk'umuhanzi udashoboye ukwiriye kumubisa mu rugendo rw'umuziki. Imvugo ya Bruce Melodie rero kuri Debeni benshi bayifata nk'umuntu usoroma ibimusumba. Debeni rero ntiyigeze na rimwe yumvikana mu itangazamakuru avuga nabi Bruce Melodie, ahubwo amusobanura nk'umuhanzi ukomeye u Rwanda rufite kandi rukwiriye gushyigikira. Hari abasesenguzi rero bajya kure bakavuga ko Bruce Melodie ahorana inkomanga ku mutima kuko Debeni amurusha igikundiro. Bavuga ko rero Debeni afite abakunzi bamwomyeho igihe kinini kugeza n'ubu, mu gihe Bruce Melodie we afite abafana bashobora kwiyongera cyangwa se bakamuvaho. Mu kiganiro rero yagiriye ku rubuga rwa Instagram mu ijoro ryo kuri wa kane ku itariki ya 8 Gashyantare 2024 Bruce Melodie yongeye kubura intambara y'amagambo kuri Debeni atangaza ko bahuriye muri Rwanda Day aramuramutsa mu buryo bwamuteye kwibaza. Bruce Melodie yavuze ko ubwo yari yitabiriye Rwanda Day yabereye i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki ya 2 n'iya 3 Gashyantare 2024 yahuye na Mugisha Benjamin cyangwa se Debeni bahuriye mu rwambariro cyangwa se kuri backstage bararamukanya. Yavuze ko rero Debeni yamuhobereye cyane ntiyamurekura aratungurwa ati nahuriye na Debeni muri backstage ahita anyambira ariko nkajya numva ntabwo ari kundekura ndavuga nti ko unkundamwa. Dumba rero uzwi ikumbuga nkoranyambaga abahuriye mu kiganiro yahise avuga ko nubwo Debeni afite indirimbo ni Forever ikunzwe muri iki gihe ariko yarazimye. Ni ibintu rero yavugaga ko ahamya n'umutima we kuko ngo ntaho yibeshye. Bruce Melodie rero yujuje ibyari bimaze kuvugwa na Dumba avuga ko nta kintu n'ubundi yaramwitezeho ati nagende n'ubundi ntatuzi yamvomeraga. Yabaye nk'uwigarura avuga ko umuhanzi ushobora gukora indirimbo igakundwa n'izindi yazikora ati none se izo yakoze wari wazimuhaye wowe? Bruce Melodie rero muri iki gihe yibagiwe indirimbo z'abandi bahanzi ku buryo atakoroherwa no kuririmba indirimbo ni Forever ya Debeni yahatirijwe rero na Kasuku ndetse na Dumba kubaririmbira indirimbo imwe ya Debeni ababera ibamba. Bruce Melodie yavuze ko rero Debeni yari yarazimye cyane yaciye amarenga ko intambara y'amatiku yamushojeho yatumye abantu bongera kumwiyumvamo ati yo rero amatiku atabaho ntabwo ibintu byari kumworohera ko yahita agaruka ngo asakuze cyane. Ibi ngibi rero bihita bifasha impande zombi. Yavuze ko rero byakomeye cyane ubwo iyi intambara y'amagambo hagati ye na Debeni yazagamo abandi bantu atavuze mu izina barimo na Muyoboke Alex ati ibintu byari bimeze neza ati haza abantu babizanamo utuntu tubi ati ubona ko bishobora kuvamo ikibazo ati abamanager ubundi bashaka amafaranga. Reka amakuru yacu tuyakomereze kuri iyi nkuru
ya Israel Mbonyi, umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Israel Mbonyi ufatwa nka nimero ya mbere muri iki gihe, yashyize ahagaragara amashusho y'indirimbo ye yise Sikiriza mbere yaho ajya gukorera ibitaramo bibiri mu gihugu cya Uganda. Yasohoye indirimbo rero iri mu rurimi rw'igiswahili ahagana saa 3:30 kuri wa gatandatu ku itariki ya 10 Gashyantare 2024, nyuma y'iminsi yari ishize ayiteguza abafana be n'abakunzi b'umuziki muri rusange. Amashusho y'indirimbo rero Sikiriza yayafatiye mu gitaramo gikomeye yakoreye muri Ibeka Arena ku itariki ya 25 Ukuboza 2023 cyo kwizihiza Noheli. Icyo gihe yongeye kwandika andi mateka ahuriza hamwe ibihumbi by'abakristo muri iriya nyubako yagenewe imyidagaduro. Niyo ndirimbo rero ya mbere uyu muhanzi ashyize hanze muri uyu mwaka w'ibihumbi 2024 mbere yuko ajya gutumira bwa mbere mu gihugu cya Uganda. Umuntu umwe rero mu bafana be bo ku rubuga rwa X yahoze ari Twitter aherutse kwandika amubaza igihe azakorera igitaramo muri kiriya gihugu kiri mu majyaruguru y'u Rwanda. Mu gusubiza Israel Mbonyi rero yavuze ko yamaze kwanzura ko azataramira muri Uganda muri Kanama 2024. Yavuze ati yego nzataramira muri Uganda muri Kanama 2024. Israel Mbonyi rero yabwiye itangazamakuru ko muri Kanama 2024 azakorera ibitaramo bibiri muri Uganda. Yavuze ati yego tariki ya 23 Kanama uyu mwaka nzataramira mu mujyi wa Kampala ahitwa Millennium Park Grounds Rugogo. Ni mu gihe ku itariki ya 25 Kanama 2024 nzakorera igitaramo Imbarara mu kibuga cya kaminuza. Y'amakuru y'uko rero Israel Mbonyi azataramira muri Uganda yasamiwe hejuru n'abafana be babarizwa muri kiriya gihugu. Ukoresha izina rya Dani Bayondo yanditse ku rukuta rwa X avuga ko aya makuru ariyo meza yakiriye muri uyu mwaka, kuko ngo yaramaze igihe kinini ategereje igihe Israel Mbonyi azagira mu gihugu cya Uganda. Uwitwa Joshua Bizimungu yabwiye Israel Mbonyi gutangaza itariki azakoreraho iki gitaramo ndetse agashyira hanze urupapuro rwamamaza iki gitaramo, ubundi bagatangira kubwira buri wese kuzitabira iki gitaramo umunsi ku munsi. Jovi Mahirwe we yavuze ko ategereje ko inzozi z'uko Israel Mbonyi azataramira mu gihugu cya Uganda zishoboka. Ati ntangire kubwira inshuti izanjye nazo zibwira abandi bose bazitabire kiriya gihugu. Yavuze ariko kandi ko byanaturutse ku kuba ubuzima bwe bwubakiye ku kuba yarakuriye mu rusengero. Ati iyo njya kwandika rero ibanza hafi n'ibyo ngibyo. Israel Mbonyi avuga ko adafite gushidikanya muri we ko muri 2024 azataramira muri bimwe mu bihugu bya IAC, kuko uyu umuhamagaro ati uranezeza. Reka amakuru yacu tuyasoreze kuri inkuru ya Bruce Melodie aho yavuze ngo ntabwo bazapfa batunze amafaranga. Abahanzi bakoresha urumogi cyane mu Rwanda rero imibare igaragaza ko abakoresha ibiyobyabwenge bagenda biyongera. Aho niho rero uyu munyamuziki Itayiwacu Bruce wamenyekanye nka Bruce Melodie ahera atangaza ko nta muhanzi azi wakoresheje urumogi cyane wigeze atera imbere mu rugendo rwe rwa muzika, kuko ngo ibiyobyabwenge bikoreshejwe cyane bigira ingaruka uko byagenda kose. Avuga ibi rero mu gihe yaba mu Rwanda no mu bindi bihugu bitandukanye byo ku isi hari bamwe mu bahanzi bagiye bafungirwa gukoresha ibiyobyabwenge. Bamwe bararekuwe, abandi baracyari mu gihome aho bategereje kurangiza ibihano bahawe. Hari abahanzi rero bemera kumugaragara ko bakoresha urumogi n'ibindi biyobyabwenge, kandi ko benshi babisangira bavuga ko rero bituma bakora neza akazi. Hari rero n'abavuga ko bituma bakora neza akazi. Hari umuhanzi rero utumirwa mu gitaramo mu byo asaba akongeraho inzoga zikaze, ibiyobyabwenge rero nka mugo n'urumogi ndetse n'inkumi. Imibare yo muri 2016 yerekana ko mu Rwanda hafashwe abantu banywa cyangwa se bacuruza ibiyobyabwenge 4818, hafatwa ibiro bigera ku bihumbi kuri miliyoni enye n'ibihumbi 571,389 by'urumogi, litiro zigera ku bihumbi 18,238 n'igice kimwe za kanyanga, ndetse n'ibiro 4 n'igice bya heroine n'ibindi bitandatu bya mayirungi. Abafashwe rero
batagejeje ku myaka 18 n'abana bagera kuri 55. ni ukuvuga ko abarengeje imyaka 18 bari 4,736. mu mezi ane rero abanza y'umwaka wa 2018 mu Rwanda hafashwe ibiro 1,847 by'urumogi na litiro 3,299 bya kanyanga, ndetse hanafatwa ibiro 4 bya mugo cyangwa se heroine hashingiwe ku rutonde rw'ibiyobyabwenge biteganwa n'amategeko u Rwanda rugenderaho. ibiyobyabwenge bikunze kugaragara ni urumogi, kanyanga, mayirungi, mugo, lisansi, kore, chifu warage, suzi warage, kokayine, maricure, ibinini byo kwa muganga bikoreshwa nk'ibiyobyabwenge nka ropinol, ziazepamo na marifine. mu bitaro rero bivura indwara zo mu mutwe by'Indera, umubare w'abafite ibibazo byo mu mutwe bitewe n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge wavuye ku bantu 994 muri 2010 ugera ku 14,032 muri 2015, naho 2,804 muri 2016, naho muri 2017 bigera ku bantu 1,960. Huye rero Isenge Rehabilitation Center yo muri 2017 yakiriye abantu bagera kuri 209 bafite ibibazo bituruka ku ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge, naho bivurije mu bitaro by'uturere n'abantu 448. Reka rero we wabanye natwe mu makuru yacu y'uyu munsi nkubwire ngo wakoze kubana natwe, nkubutsa ko iyi ari Davis Entertainment ariko bwa mbere uhageze ushobora kuduha subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho buri munsi. Turabakunda cyane.